Imisozi. Yego. Imana itugirire neza. Amen. Kandi Imana yacu ihimbazwe. Amen. Yaravuze ngo nzakujya imbere Ahataringaniye. Ahataringaniye mparinganize, inzugi z'imiringa nzazicamo kabiri, Yego. ihindizo by'ibyuma nabyo nzabicamo kabiri. Haleluya! Amen. Imana ishimwe. Aravuga ngo nzaguha ubutunzi buri ahiherereye. Imana ishimwe. Amen. Ubutunzi Imana ivuga ni ubutunzi twebwe tutazi, tutarebesha amaso, ariko Imana irabuzi. Haleluya! Amen. Niyo mpamvu yabwiye Kuro ngo nzakujya imbere. Nzakudisitanse erebo era, nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize, nzaringaniza intambara, nzaringaniza indwara, nzaringaniza amadeni, nzaringaniza ubushomeri, nzaringaniza uburwayi. Haleluya! Ano, Imana rasi, lo, ishimwe. sa, Yaravuze ngo nzaringaniza. Pewa, sala, Imana dodo, iringanize. wane, manda. Igera mu byawe iringanize. Kweli, kweli. Igera mu rugamba wari urimo iringanize, igera mu ntambara wari urimo iringanize. Haleluya! Imana ishimwe. Igere mu bugumba, Imana iringanize. Haleluya! Amen. Fala. Icyo nzi cyo, ijambo ryarambwiye ngo igihe wazengurukiye umusozi, mu gutegeka kwa kabiri haravuga ngo kirahagije, akira gucyamika icyama, Imana ikakumera gucyamika. Muri aya masengesho, muri iri jambo, Imana iguhe gucyamika. Mu butayu utinzemo, Imana ikumere gucyamika. Niyo mpamvu yabwiye Kuro ngo nkugiye imbere. Imana ishimwe. Amen. Haleluya! Amen. Rero iyo tuvuze ijambo Kuro ntagihari, ahubwo shyiramo izina ryawe, wowe uracyahari. Vuge ngo ngewe runaka numvise Imana ivugana nanjye ngo ngiye imbere. Mbese hari ibintu iringanije, hari imisozi ikuyeho. Haleluya! Inzara irayiringanije, ntukangwe n'iminsi n'ibihe. Imana ishimwe. Amen. Ibihe uhagazemo ntibigukange, Data wa twese aje kubiringaniza. Hallelujah. Hallelujah. Zola. Mana ishimwe, haleluya! Imana iringanize. Ni ukuri abantu twarasenze igihe kinini, ariko hari ibintu Imana ije kuringaniza. Ndumva Imana ivugana nanjye ngo mbwire abantu ngo hari ibintu Imana ije kuringaniza. Imana ije kuringaniza. Cyamunara irayiringanije, ushomeri iraburinganije. Haleluya! Amen. Igisuzugurira kiringanije, gutegereza ntibisohore irabiringanije. Imana ije gusohoza amasezerano y'abera. Imana ishimwe. Amen. Pefola. Nakubwiraga ngo so yagusezeranya ntasohoze. Haleluya! Umuntu yagusezeranya ntasohoze, ariko Imana ishimwe. Umugabo wagushatse yagusezeranya ntasohoze. Haleluya! Yakubwira ngo nkuriye imbere, ariko ijambo riravuze ngo nkuriye imbere. Haleluya! Yesu niwe ujya imbere wenyine. Data wa twese niwe ubasha kujya imbere, kubera ko akugiye inyuma wahura na byinshi, wasitara muri byinshi. Haleluya! Ariko kubera ko akugiye imbere wenyine, niwe ukurangaje imbere, niwe ukurangaje imbere mu kibazo utinzemo papa, niwe ukurangaje imbere mu kibazo utinzemo mama, niwe ukurangaje imbere mu kibazo utinzemo mukobwa, niwe ukurangaje imbere mu kibazo utinzemo musore. Nzakujya imbere. Icyama Imana ikakungira imbere, hanyuma igihe uhagazemo, haleluya, Amen. ugasobanukirwa icyo ari cyo. Intambara uhagazemo ukazisobanukirwa, rugamba uhagazemo ukarusengera wemye, kubera ko umaze kumenya yuko Imana iri imbere yawe. Iyo Imana iri imbere yawe, igiteye ubwoba ntacyo cyagutwara. Iyo Imana iri imbere yawe, abavuga urabihorera. Iyo Imana iri imbere yawe, haleluya, urugamba uhagazemo uravuga ngo ntacyo rukintwaye, kuko namenye yuko ushoboye byose ari imbere yawe. Imana ishimwe. Amen. Kandi Data wa twese ahimbazwe. Amen. Haleluya! Aravuga ngo nzakujya imbere. Abantu baratubwira ngo tuzakugirira neza, ugategereza ugaheba. Kakubwira ngo sengera bizagenda gutyo, ugategereza, ariko Uwiteka niwe ujya usezeranya hanyuma agasohoza. Imana ishimwe. Amen. Icyama Imana, haleluya, abantu badukurikiranye bakajya bamenya yuko Uwiteka ari imbere, ahubwo atari inyuma. Abantu bari ntabwo baribagiwe, amen. Amen. Bibagiwe icyo Imana yavuze, ntabwo bazi ko Imana iri imbere. Igihe cyose barayishaka mu mpande ntibayibone, ariko Uwiteka ari imbere, ntabwo ari inyuma. Haleluya! Amen. Mugabo yakubwira ngo ndi kumwe nawe, mu gitondo agashaka uwundi mugore, ariko Imana niyo yonyine. Yo yonyine ivuga ngo ndi kumwe nawe. Imana itugirire neza. Amen. Kandi Imana ishimwe cyane. Amen. Imana ihimbazwe. Hanyuma aravuga ngo nzakujya imbere, nzakujya imbere ncukumbura ibyari bihishwe, nzakujya imbere nkurengere, nzakujya imbere nkukure mu rupfu, nzakujya imbere nkurinde impanuka, nzakujya imbere, haleluya, nzakujya imbere. Imana ishimwe. Sala dola sema. Nzakudistance enema. Pewa wawa. Nevoyasi, nzakurengera, haleluya. Ano la sema. Imana ishimwe. Aravuga ngo nzakujya imbere. Ijambo riravuga ngo kuko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara, mu maso yanjye hakomera nk'urutare. Mana ishimwe. Humura kuba waravuganye n'Imana, izagutabara. Humura kuba warasenze, Imana izakurengera. Humura kuba waravuganye nayo ikagusezeranya. Ni Imana itabesha, ni Imana isezeranya igasohoza. Amen. Topi wa sharabe. Ni Imana, ni Imana, ni ma efo, ni Imana, ni Imana igikura mu butayu wowe ubona bitakunda. Haleluya, Mana ishimwe. Riravuze ngo nzakujya imbere. Bibiliya nikivuze. Mana ishimwe. Abantu bajya batubwira, bakakubwira ngo njyewe ndi kumwe nawe, nzagufata amaboko, ariko amaboko y'abantu ajyananirwa, ayo Uwiteka ntajyananirwa. Hallelujah. Amaboko y'abantu araruha. Amaboko y'abantu yakugaburira ejo akaruha, amaboko y'abantu yakwambika ejo akagucyurira, ariko Imana niyo ijya ikwambika ntigucyure. Hallelujah. Haleluya. Amen. Imana niyo ijya iguha ntigucyurire. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Umuntu yakubwira ngo nzakwishyurira inzu, akayishyura amezi 2 akananirwa, ariko Data wa twese ntajya ananirwa. Amen. Niyo mpamvu yabwiye kuri aya magambo, aramubwira ngo nzakujya imbere. Yabonaga imisozi imurumbaraye imbere. Bwira umusozi uguhagaze imbere, musozi, haleluya. Zerubabeli, Imana yavuganye n'umusozi wari imbere ye, uravuga ngo wiyita iki? Musozi ukuri imbere, wubaze ngo uriyita iki muri iyi minsi ya none? Ko Imana ivuganye nanjye ko ikugiye imbere, haleluya, yicije imisozi, yicije udusozi, yicaje ibibaya, haleluya. Amen. Iguhagaritse ku kanunga. Yigeze yavugana, Imana ishimwe, ivugana na Habakuki, iramubwira ngo nzaguhagarika ku munara, aho umuntu wese azakureba akakumenya. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Umuntu ajya kureba akakumenya. Iyo Imana yaguhagaritse ku gisubizo, umuntu amenya yuko Imana yaje. Ariko iyo uri mu butayu nta muntu ubimenya, iyo uri mu ntambara nta muntu ukujya imbere, iyo uri mu bibazo nta muntu ukumva, iyo uri mu madeni umuntu wese aguteraho utwatsi, avuga ijambo ashaka. Ariko Data wa twese avuganye nanjye ngo nzakujya imbere. Amen. Amen. Nzakudistance elebo ela, nzakunestaya raboyasi, nzakurengera, nzakurengera abantu badahari, nzakurengera abantu bahagurutse, nzakurengera abarozi bari kuroga, nzakurengera udafite urubyaro, nzakurengera utagira urushako, nzakurengera utagira ababyeyi. Mana ishimwe. Ni Manoma sharabe. Mana ishimwe. Yes, ndabasuje mwese mudukurikiye kuri channel yacu. Amahoro y'Imana n'abane namwe aho muherere ku mpera z'isi zitandukanye. Niba iwanyu ari mu gitondo, mugire igitondo cyiza, abaye ari nijoro, mugire ijoro ryiza. Hanyuma rero twababwiye ko ibyacu ari akagaruka nyine, nanone turagarutse kugira ngo twongere tuganire, twungurane ibitekerezo, hanyuma tuganire ku ijambo ry'Imana, twungurane ibitekerezo muri by'uru rugendo. Uyu munsi twagarutse tuzanye n'umutumirwa usize amavuta y'Imana, mu gitambaro kijya gusa n'umutuku, mu ikanzu y'umutuku, arasetse, aramwenyuye, nuko sinjye wahera. Hanyuma turagusuje mubyeyi kuba wemeye kutwitabira kuza kuri izi kamera zacu. Murakoze cyane, nanjye ndabashimira. Pepera abantu bagukurikiranye. Ntumira. Yego. Yesu abaha umugisha, n'abadukurikiranye ndabasura. Ubu rero ugiye gutambuka ku isi yose, hanze mu migabane itandukanye. Amen. Bo tugira ngo duhe abantu ikaze nyine bari mu majyepfo, mu majyaruguru, mu burasirazuba bwaryo, mu burengera bwaryo, hanyuma bari hanze y'u Rwanda rwota amasimbi, tubahaye ikaze kugira ngo tubane natwe mu ijambo ry'Imana. Utarakora subscribe yikoreshe, ya like, comment, tujye tubana mu biganiro uko bikurikirana. Hanyuma mubizeye, reka tuguhe akanya twibwire. Yego, ndabasuhuje cyane, amahoro y'Imana abane namwe. Amazina nitwa Byukusenge Angelique, izina ry'umugisha ni Mama Pasi, musanzwe munkurikirana kuri TV yitwa Umugore w'Inkuba. Yesu abampere umugisha. Amen. Hanyuma turagushimiye, turagushimiye Umugore w'Inkuba. Amen. Banyarukire bagere bakore subscribe, share, like, comment, kandi hariho ijambo ry'Imana naho ryabahembura, rikabafasha muri uru rugendo. Hanyuma urakoze cyane. None tugize amahirwe ko ugarutse kuri izi kamera zacu nyine. None harya utuzaniye iki? Ni ubutumwa, ni ijambo ry'Imana? Nzanye ijambo ry'Imana, kandi ijambo rigendana n'ubutumwa bw'Imana. Yego, urakoze cyane. Hanyuma reka tuguhe akanya, udusengere kugira ngo twumve ijambo ry'Imana, utubwire icyo utuzaniye. Mana, mu izina rya Yesu, Imana ikomeye, Data wa twese mwiza, uragakinga k'amakuba. Ijambo rirambwira ngo abakwiringiraga babaga mu mahoro. Natwe tugufite, nta wundi murengezi. Turasenze kugira ngo ubane natwe, Mwuka Wera amanukire mu mitima y'abantu badukurikiranye mu izina rya Yesu. Umungeri w'intama utaragirira ibihembo igihe cyose, witwa Imana rubasha, turagushimiye kuri Imana irinda ndetse ukarinda ijambo ryawe n'uwo waribwiye. Ruhabwe icyubahiro. Haleluya. Murinzi yuzura Mwuka Wera. Raririmba ngo uzi kurinda, ni ukuri uzi kurinda. Warinze ababyeyi, urinda abagabo, urinda abana batoya, urinda abakobwa, urinda abasore. Turagushimiye kutemeye ko tuba umuhigo w'abanzi. Himbazwa Yesu, himbazwa ko wera kandi ukiranuka muri byose. Niyo mpamvu dusenze ngo abadukurikiranye bari hafi na kure, bari hanze y'igihugu, bari mu bihugu bitandukanye, bose ubampera umugisha, kuko uri Imana ishoboye byose. Mu izina rya Yesu, amen. Tuguhaye akanya, ngaho tugezeho ubutumwa bw'Imana watuzaniye, tuguhaye kaze. Yego, tudatinze reka dusomane amagambo y'Imana ari mu gitabo cya Yesaya. Turasoma Yesaya ibice 45. Aravuze ngo: "Ibi ni byo Uwiteka abwira Kuro uwo yimikishije amavuta," ati: "Ni we umfashe ukuboko kw'iburyo, nkamuneshereza amahanga ari imbere ye, kandi nzakenyuruza abami kugira ngo nzakenyuruza abami kugira ngo mukingurire inzugi, kandi n'amarembo ntazugarirwa. Nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize, nzamenagura inzugi z'imiringa, nzaguha ubutunzi buri mu mwijima, ahantu hatagaragara." Imana itugirire neza. Amen. Dusomye amagambo y'Imana. Imana ishimwe cyane. Aya magambo yari ayo gukomeza inkingi z'umutima. Amen. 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 Hari igihe Imana itubwira ubuhanuzi, hanyuma twebwe tukamera nk'ababukerenceje. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo ijambo riravuze ngo nzakujya imbere. Ntabwo Imana yigeze ikubwira ngo izakujya inyuma. Haleluya. Amen. Abantu barakwizeza, bakakubwira ngo turi kumwe nawe. Mbese iyo uvuze ngo mfite umushinga, barakubwira ngo tukuri inyuma. Iyo uvuze ngo mpagurutse muri iki kibazo, barakubwira ngo tukuri inyuma. Ariko Uwiteka wenyine niwe ubasha kukujya imbere wenyine. Amen. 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 Umugabo washatse ntiyakujya imbere, umugore washatse ntiyakujya imbere, nyoko wakubyaye ntiyakujya imbere, umuvandimwe ntiyakujya imbere, iso wakubyaye ntiyakujya imbere. Ariko Data wa twese, haleluya, abasha kujya imbere yacu akaringaniza imisozi. Imana itugirire neza. Amen. Kandi Imana yacu ihimbazwe. Amen. Yaravuze ngo nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize, inzugi z'imiringa nzazicamo kabiri, ibihindizo by'ibyuma nabyo nzabicamo kabiri. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Aravuga ngo nzaguha ubutunzi buri ahiherereye. Imana ishimwe. Amen. Ubutunzi Imana ivuga ni ubutunzi twebwe tutazi, tutarebesha amaso, ariko Imana irabuzi. Haleluya. Amen. Niyo mpamvu yabwiye Kuro ngo nzakujya imbere. Nzakudisitanse erebo era, nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize, nzaringaniza intambara, nzaringaniza indwara. Nzaringaniza amadeni, nzaringaniza ubushomeri, nzaringaniza uburwayi. Haleluya! Imana ishimwe, yaravuze ngo nzaringaniza. Imana iringanize, igera mu byawe iringanize, igera mu rugamba wari urimo iringanize, igera mu ntambara wari urimo iringanize. Haleluya! Imana ishimwe, igera mu bugumba, Imana iringanize. Haleluya! Amen. Icyo nzi cyo, ijambo ryarambwiye ngo igihe wazengurukiye umusozi, mu Gutegeka kwa Kabiri haravuga ngo kirahagije, akira gucyamika icyama, Imana ikakumera gucyamika. Muri aya masengesho, muri iri jambo, Imana iguhe gucyamika. Mu butayu utinzemo, Imana ikumere gucyamika. Niyo mpamvu yabwiye kuri ngo nkugiye imbere. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Rero iyo tuvuze ijambo kuru ntagihari, ahubwo shyiramo izina ryawe, wowe uracyahari. Vuge ngo ngewe runaka numvise Imana ivugana nanjye ngo ngiye imbere. Mbese hari ibintu iringanije, hari imisozi ikuyeho. Haleluya! Inzara irayiringanije, ntukangwe n'iminsi n'ibihe. Imana ishimwe. Amen. Ibihe uhagazemo ntibigukange, Data wa twese aje kubiringaniza. Haleluya, haleluya. Zola. Imana ishimwe, haleluya. Imana iringanize. Ni ukuri abantu twarasenze igihe kinini, ariko hari ibintu Imana ije kuringaniza. Ndumva Imana ivugana nanjye ngo mbwire abantu ngo hari ibintu Imana ije kuringaniza. Imana ije kuringaniza. Cyamunara irayiringanije, ushomeri iraburinganije. Haleluya! Igisuzugurira kiringanije, gutegereza ntibisohore irabiringanije. Imana ije gusohoza amasezerano y'abera. Imana ishimwe. Amen. Pefola. Nakubwiraga ngo so yagusezeranya ntasohoze. Haleluya! Umuntu yagusezeranya ntasohoze, ariko Imana ishimwe, umugabo wagushatse yagusezeranya ntasohoze. Haleluya! Yakubwira ngo nkuriye imbere, ariko ijambo riravuze ngo nkuriye imbere. Haleluya! Yesu niwe ujya imbere wenyine. Data wa twese niwe ubasha kujya imbere, kubera ko akugiye inyuma wahura na byinshi, wasitara muri byinshi. Haleluya! Ariko kubera ko akugiye imbere wenyine, niwe ukurangaje imbere, niwe ukurangaje imbere mu kibazo utinzemo papa, niwe ukurangaje imbere mu kibazo utinzemo mama, niwe ukurangaje imbere mu kibazo utinzemo mukobwa, niwe ukurangaje imbere mu kibazo utinzemo musore. Haleluya! Imana ishimwe, iravuze ngo nzakujya imbere. Bibiliya ntikivuze. Imana ishimwe. Abantu bajya batubwira, bakakubwira ngo njyewe ndi kumwe nawe, nzagufata amaboko, ariko amaboko y'abantu ajyananirwa, ayo Uwiteka ntajyananirwa. Amaboko y'abantu araruha, amaboko y'abantu yakugaburira ejo akaruha, amaboko y'abantu yakwambika ejo akagucyurira, ariko Imana niyo ijya ikwambika ntigucyure. Haleluya. Haleluya! Amen. Imana niyo ijya iguha ntigucyurire. Imana ishimwe. Amen. Haleluya! Amen. Umuntu yakubwira ngo nzakwishyurira inzu, akayishyura amezi 2 akananirwa, ariko Data wa twese ntajyananirwa. Amen. Niyo mpamvu yabwiye kuri aya magambo, aramubwira ngo nzakujya imbere. Yabonaga imisozi imurumbaraye imbere. Bwira umusozi uguhagaze imbere, musozi. Haleluya! Zerubabeli, Imana yavuganye n'umusozi wari imbere ye, uravuga ngo wiyita iki? Musozi ukuri imbere wubaze ngo uriyita iki muri iyi minsi ya none? Ko Imana ivuganye nanjye ko ikugiye imbere. Haleluya! Yicije imisozi, yicije udusozi, yicaje ibibaya. Haleluya! Amen. Iguhagaritse ku kanunga. Yigeze yavugana, Imana ishimwe, ivugana na Habakuki, yamubwiye ngo nzaguhagarika ku munara, aho umuntu wese azakureba akakumenya. Imana ishimwe. Haleluya! Amen. Umuntu ajya kureba akakumenya. Iyo Imana yaguhagaritse ku gisubizo, umuntu amenya yuko Imana yaje. Ariko iyo uri mu butayu nta muntu ubimenya, iyo uri mu ntambara nta muntu ukujya imbere, iyo uri mu bibazo nta muntu ukumva, iyo uri mu madeni umuntu wese aguteraho utwatsi, avuga ijambo ashaka. Ariko Data wa twese avuganye nanjye ngo nzakujya imbere. Amen, amen. Nzakudistance elebo ela, nzakunesa, nzakunestaya raboyasi, nzakurengera, nzakurengera abantu badahari, nzakurengera abantu bahagurutse, nzakurengera abarozi bari kuroga, nzakurengera udafite urubyaro, nzakurengera utagira urushako, nzakurengera utagira ababyeyi. Mana ishimwe, ni Mana ishimwe, nzakujya imbere. Icyama Imana ikakungira imbere. Haleluya. Hanyuma igihe Igihe uhagazemo, haleluya, ugasobanukirwa icyo ari cyo. Intambara uhagazemo ukazisobanukirwa, rugamba uhagazemo ukarusengera wemye, kubera ko umaze kumenya yuko Imana iri imbere yawe. Iyo Imana iri imbere yawe, igiteye ubwoba ntacyo cyagutwara. Iyo Imana iri imbere yawe, abavuga urabihorera. Iyo Imana iri imbere yawe, haleluya, urugamba uhagazemo uravuga ngo ntacyo rukintwaye, kuko namenye yuko ushoboye byose ari imbere yanjye. Imana ishimwe. Amen. Kandi Data wa twese ahimbazwe. Amen. Haleluya. Aravuga ngo nzakujya imbere. Abantu baratubwira ngo tuzakugirira neza, ugategereza ugaheba. Kakubwira ngo sengera bizagenda gutyo, ugategereza, ariko Uwiteka niwe ujya usezeranya hanyuma agasohoza. Imana ishimwe. Amen. Icyama Imana, haleluya, abantu badukurikiranye bakajya bamenya yuko Uwiteka ari imbere, ahubwo atari inyuma. Abantu bari ntabwo baribagiwe, amen. Amen. Bibagiwe icyo Imana yavuze, ntabwo bazi ko Imana iri imbere. Igihe cyose barayishaka mu mpande ntibayibone, ariko Uwiteka ari imbere, ntabwo ari inyuma. Haleluya. Amen. Mugabo yakubwira ngo ndi kumwe nawe, mu gitondo agashaka uwundi mugore, ariko Imana niyo yonyine ivuga ngo ndi kumwe nawe. Imana itugirire neza. Amen. Kandi Imana ishimwe cyane. Amen. Imana ihimbazwe. Hanyuma aravuga ngo nzakujya imbere, nzakujya imbere ncukumbura ibyari bihishwe, nzakujya imbere nkurengere, nzakujya imbere nkukure mu rupfu, nzakujya imbere nkurinde impanuka. Hallelujah. Nzakujya imbere, haleluya. Amen. Nzakujya imbere. Imana ishimwe. Saradora sema. Nzakudistase enema. Pewa wawa. Nevoyasi, nzakurengera, haleluya. Anola sema. Imana ishimwe. Aravuga ngo nzakujya imbere. Ijambo riravuga ngo kuko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara, mu maso yanjye hakomera nk'urutare. Mana ishimwe. Humura kuba waravuganye n'Imana izagutabara, humura kuba warasenze Imana izakurengera, humura kuba waravuganye nayo ikagusezeranya. Ni Imana itabesha, ni Imana isezeranya igasohoza. Amen. Topi wa sharabe. Ni Imana, ni ma efo, ni Imana igikura mu butayu wowe ubona bitakunda, kandi ni Imana igirengera, aleluya. Amen. Ni Imana itanga agaciro, ni Imana ibohora, ni Imana irogora, ni Imana ikura ikuzimu igashyira ubuntu. Imana ishimwe. Aravuga ngo kuko Umwami Imana azantabara. Imana ikuntabarire. Amen. Haleluya. Data wa twese ashimwe. Mana igutabare. Mama, wari utinze mu rugamba, ariko Imana igutabare. Wari utinze mu ntambara, ariko Imana igutabare, kubera ko ijambo rivuga ngo kuko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara. Ntabwo twamwara kuko Imana yavuganye natwe. Haleluya. Amen. Humura, wikibaza ngo ibi biragenda bite, wikibaza ngo izi ntambara bite. Hoya, ukurangasha imbere wavuze ngo nzakujya imbere, niwe uje kugutabara, niwe uje kukurengera, niwe uje kwishyura ideni, niwe uje kugukura aho ngaho abantu bagushyize, haleluya. Amen. Uyu nguyu niwe uje, niwe ugarutse. Imana ishimwe. Uyu mwavuganye niwe uje kugurura amarembo. Imana itugirire neza. Amen. Kandi Imana yacu ihimbazwe. Amen. Haravuga ngo nzakujya imbere. Imana ishimwe. Imana ikungira imbere. Iyo yakugiye imbere ntabwo wicwa n'umwuma. Iyo yakugiye imbere irakugaburira, iyo yakugiye imbere irakwambika, iyo yakugiye imbere iguha agakiza, iyo yakugiye imbere ikurinda indwara, iyo yakugiye imbere gukiza kanseri, iyo yakugiye imbere diyabete irahagarara, iyo yakugiye imbere, haleluya, iribwiriza. Amen. Ntabwo bisaba ko abantu bakubwiriza. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Hanyuma arata Imana ikungira imbere. Amen. Nakubwiraga ngo Imana ikungira imbere. Amen. Kandi nikujya imbere ibitari bisobanutse Yesu abisobanure. Nikujya imbere, haleluya, izo wabonaga nk'imisozi Imana ibyitse mu izina rya Yesu. Amen. Yesu abampera umugisha. Amen. Urakoze cyane. Hanyuma reka utambutse nimero zawe, umuntu agukeneye kwa musengera, kumugira inama, hanyuma hari n'ibindi yakubaza, reka utambutse nimero zawe. 0787838415. Hanyuma dusengere dusoze, Imana iguhe umugisha. Mana yacu, Mana y'amahoro, Imana yo kwiringirwa, Imana itabesha. Ijambo riravuze ngo uzatujya imbere ahataringaniye uharinganize. Nyemerera ujya imbere y'ababyeyi, nyemerera ujya imbere y'abagabo, nyemerera ujya imbere y'abana bato, ujya imbere y'abakobwa, ujya imbere y'abasore, mu izina rya Yesu. Nyemerera ujya imbere y'abantu bafite uyu mushinga w'ubukwe, kubera kuri Imana ijya imbere ntiwagwa ujya inyuma, kandi urugamba warwanye ntabwo ujya urutsindwa, mu izina rya Yesu. Jya imbere y'abantu badafite akazi, jya imbere y'abashomeri, jya imbere y'abashonje, jya imbere y'umwami, jya imbere y'abambaye ubusa, jya imbere y'abatagira shinge na rugero, mu izina rya Yesu. Nasengaga kugira ngo nyiribihe Imana inzugi zose zari zikinzwe zikingure, kandi imisozi yari ihanamye uyitse, kuko uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Urakoze, urakoze, ndagushimiye kuvuganye nanjye kubikoze, ni mu izina rya Yesu, amen.